Reka twongere tubasuhuze cyane mwese mudahwema kubana natwe mu makuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Turi mu ijoro rya tariki 8 y'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2026. Twinjiye kano kanya rero muri studio kugira ngo tugire byinshi cyane tuganira ku makuru akomeje kuvugwa mu karere k'ibiyaga bigari. Turaca mu Rwanda, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu gihugu cya Uganda ndetse n'ahandi hatandukanye. Nko mu Rwanda twabonye yuko umunsi w'abagore wizihijwe, by'umwihariko Madame Jeannette Kagame yagaragaye muri siporo rusange. Mu Rwanda niko bahisemo kuwizihiza cyane cyane ku rwego rw'igihugu niba ariko nabyita. Hanyuma ikindi kandi mu by'ukuri Uganda, Perezida Yoweri Kaguta Museveni yasesekaye hano hantu nyuma yuko avuye muri EAC, arusha Tanzania ahawe inshingano zo kuyobora umuryango wa EAC. Hanyuma hari joke yahatereye abantu barakumbagara cyangwa se baraseka benda guturika barashwanyuka, turayigarukaho mu kanya gato cyane, igaruka ku bagenzi. Hanyuma muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari amakuru menshi akomeje kuvugwa. Uyu munsi hiriwe urusaku rw'amasasu cyangwa se rw'imbunda ziremereye mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma, ndetse Kinshasa yabihereyeho imaze kwigara bamwe mu begera ubutegetsi bwabo bamaze kugenda batangaza uko ngo Kibumba yaba yafashwe. Ese ibi ni ukuri cyangwa ukuri kwabyo turaje tukurebe? Ariko igihari ni imirwano ikomeye cyane irimo iraba birumvikana mu duce tumwe na tumwe, by'umwihariko mu ishyamba rya Nyiragongo harimo ama operasiyo adasanzwe, ndetse ngo andagiye kuba yakorwa cyangwa se yatangizwa, ndetse no mu bice bigiye bitandukanye muri za Masisi n'ahandi hatandukanye. Kuri ubu ikintu cyabayeho nuko umwe mu bavugizi ba FDLR yishwe. Uyu ni uwuhe? Turasha ibyo byose tubigarukeho. Wa mugabo we muhaye ikaze. Bakoze cyane, nanjye twikaze muri aya makuru agezweho hano mu karere k'ibiyaga bigari kuri mugoroba wa tariki 8 Werurwe bishira tariki 9 Werurwe. N'amakuru agezweho rero, ni amakuru ashyushye cyane nkuko bikomeza kugenda bigarukwaho wari ubikomojeho. Hano mu Rwanda umunsi w'abagore, First Lady Jeannette Kagame ari muri siporo, yagaragaye muri siporo. Na hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hani Goma rwose urabona abagore bambaye neza bakeye, nabo rwose bizije umunsi mukuru w'abagore. Byino zose nabonye bazibyinye harimo na Kinyarwanda, iki na Kinyarwanda. Mu minsi ishize ntago ibi byashobora kuba byahaba, ntago byahabaga no kuvuga Ikinyarwanda. Ntago wabaga wemerewe ko wavuga Ikinyarwanda, kuko uvuze Ikinyarwanda washoboraga kuba wagira gute, wakwicwa cyangwa se wakurwa ku bintu, niba ariko iyo terime yavugwa. Hanyuma reka twinjire cyane cyane duhera kuri aya operasiyo ndetse n'imirwano irimo iraba hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane aho umutwe wa FDLR urimo urahingishwa uruhindu. Kuri ubu wari ufite gahunda ngo yo gutera u Rwanda, ariko ubanje gufata ibice byegereye u Rwanda. Ndi kubona uyu mutwe ugiye gushiraho ubwo utaragera mu Rwanda. Nubwo bizanabahira mu kiganiro cy'ubushize nakubwiye ko bitazabahira. Kandi bafite support, y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bakagira icyo Burundi, bakagira ngo n'Ubufaransa. Reka ndebera, sinzi ahantu nabibonye umuntu arimo abisobanura rwose ngo support mu by'ukuri abashobora kuba baba bafite ikomeye cyane y'ibihugu byo muri Afurika ndetse na mpuzamahanga. Ibi ntabwo byabahira, ntabwo byabahira niba kugeza uyu munsi twavuga ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se FARDC cyangwa se coalition FARDC barananiwe ma 23 ikura mu bice bafashe ngo baze hano za Goma cyangwa se hano za Bukavu na he na he. FDLR zazinyuze he? Bafite igisekari kingana iki? Hanyuma dore ikintu gihari, hari ibyo twakwita kuri ubu ngubu AFC M23 irimo irahiga bukware FDLR, ndetse amakuru twamaze kwakira nuko FDLR kuri ubu ngubu imaze imyaka myinshi, urumva, igira gute izengereza abaturage, niba ariko twabyita, niko amasoko yo muri AFC M23 arimo arabisobanura. Ati by'umwihariko mu majyepfo ya Lubero, Rucuru ndetse n'uburasirazuba bwa Walikare
uyu munsi turimo kubahiga hasi kubura hejuru, ndetse biragaragaye yuko izi akise zose ziri mu biganza byacu, turimo kubakoresha icyo badushatse. uri kumva? Hanyuma bakavuga bati muri teritwari ya Rubero no mu burasirazuba bwa Walikale harimo kuba ama operasiyo, kandi ayo ma operasiyo akomeje kugenda abera mu bice bya Ihula, Kalembe, Munyantenge, Pitakongo, Ubukumbirwa, Bushaligwa, Kateku, Majengo, Bingi, Mgavunywa, Kasiki, Katondi, Alimbongo na Kipesa hose ngo uruhande rwa FDL rumerewe nabi rwarakukumbiwe. Hanyuma muri teritwari muri shiferi ya Bwito, muri Rucuru hano mu byaro bya Bukombo, Rurere, Kibirizi, Kirama, Kibingo, Gasharira, Ruve, Kiringa, Makomarehe, Mushababwe, Rusinga ndetse na Bambo naho nuko nguko habaye ama operasiyo akura FDLR muri ibi bice. Haza kandi muri shiferi ya Bwishya, Rucuru, mu duce twa Nkwenda, Katwigururu rwose hari n'umuntu twavugana guhatuye avuga ati ibintu hano byahinduye isura. Ngo FDLR hari ukuntu yabazongaga cyane, yaka imisoro, ukajya mu murima tayari bakaza ugaca ahantu utanze amadolari 10, niko yambwiye. Buruko utahanyuranye umutwaro uva gusarura amadolari 10 y'Amerika. Ubwo amafaranga mu y'amanyarwanda ni ibihumbi birenga 10, ni ibihumbi biri nko muri 13 by'amanyarwanda cyangwa se 14 gutyo. Ni mu bihumbi 10 na mu manyarwanda. Uvuye mu murima waba udatanze amafaranga ntabwo wanyuraga aho ngaho, ntabwo wahanyuraga, ibintu byakubanaga bibi cyane, baraguhitanaga. kandi hano ngo bafite imirima y'ibigori n'ibiki byose n'ibishyimbo. Rero hano Gatwiguru urumva ko naho babirukanye, Kisharo, Buramba, Kamarayika, Mizinga, Mabenga, Kazaroho ndetse na Nyabanira. So amakuru yizewe rero akaba tugera avuga yuko mu by'ukuri kugeza kuri ubu ngubu cyane cyane societe civile ya Kirumba ndetse na Kayina igaragaza ko remaza FDLR cyase bamwe mu bagize FDLR kuri ubu ngubu baba bari muri bamaze kuva muri ibice, noneho basa nkaho bahungira hano mu ntuza mu Birunga, muri parike nationale ya Virunga hano za Nyiragongo n'ubundi. Ari nacyo tugiye kujyaho mu kanya cyabaye uyu munsi, abantu birirwa bumva iki urusaku rw'imbunda ziremereye hano mu birere bya Goma ndetse na Rubavu ye mu Rwanda. Abantu bavuga bati ibi bintu ni ibiki? Rubavu hongeye kumvikana amasasu, ariko ubwo nababyumvaga bari Rubavu. Yego, nigeze wari u Rwanda yigeze ngo n'ubundi hongeye gushya. Urumva ko rero noneho rero icyabayeho ni ikihe? Nuko bari muri ibi bice nyine. Andi makuru akaba agaragaza yuko mu by'ukuri aba ba FDLR babona icyo bita support n'ubundi ya drone support, ituruka mu by'ukuri ku kibuga cy'indege cya Beni, niho bazoherereza zino mu by'ukuri drone, zikaza zigafasha ino mitwe igiye itandukanye mu by'ukuri cyane cyane FDLR, aho kugeza kuri ubu ngubu bagira gute babafasha mu buzima bwa buri munsi. Hanyuma amakuru avuga ko it would now be only a matter of time, ngo ni ikibazo cy'igihe FDLR ishobora kurimburwa itaragera mu Rwanda. Niyo makuru ahari kano kanya, kubera yuko kugeza kuri ubu ngubu nubwo ngo bakomeje gufashwa na bamwe mu bantu b'abanyamahanga, cyane cyane kubera yuko babasha kugira gute kwisarurira zahabu ndetse bagakora n'ubucuruzi bwabo nyine bw'iyi zahabu, cyane cyane mu bice bya Kasuo, Mutongo na Pinga na Munyantege, ariko mu by'ukuri ngo bizarangira. Hanyuma ikindi rero kugeza kuri ubu ngubu gihari nta kindi ngo nuko nyine kugeza ko nubwo bagihari, ariko ngo IFC 23 imaze gukora akazi karemereye cyane. MONUSCO yananiwe gukora guhera mu 1999 igera muri Kongo. Nawe bibaza ibi bintu. MONUSCO igihe yakereye muri Kongo uracyumva. MONUSCO ubundi abantu benshi bakunze kwitunga urutoki, si ubwa mbere ibi ngibi bigoze ntabwo byatumbura.
ntabwo byantungura. MONUSCO nta kintu yigeze ikora, nabo ubundi iyo ugiye kureba usanga baryamye hano muri Congo n'ibuye baryamyeho, baragira guca mu bice wenda bagenzura cyangwa se bafatanya na bagenzi babo, wenda tuvuge nk'FDLR. nta kuntu wambwira ngo muri MONUSCO nta kuntu baba badafitanye collaboration na FDLR, barayifite. noneho bakagira collaboration na FARDC nabo ari abasirikare b'abarundi, kubera ko bose nyine umva ari abantu barwana ku ruhande rumwe barwanya ba 23, nubwo rimwe na rimwe usanga bari bagaragaza ko mbese nta ruhande babogamiye, ariko uko byagenda kose bafite imikoranire. Ibi rero byo kuvuga ngo ntago byantungura kuva muri 1999. So aya ma operation arimo arabera mu bice bitandukanye rero yamaze kujya hanze agaragaza yuko tayari Colonel Uwamungu Anselme alias Gasari, uyu nguyu mu by'ukuri n'umwe mu basirikare bayo cyangwa se abayobozi bakomeye cyane, akaba yari n'umuvugizi wayo by the way. Hari uwo bita Kiwangoma, ariko n'uyu nguyu ngo ni umuvugizi wayo. Kuri ubu ngubu ntabwo agihari kubera yuko operation yamuhitanye. Yamuhitanye, imuhitanira hehe? Hano za Nyiragongo kare hari amasasu cyangwa se amajwi yumvikanye, twanabigarutseho mu kiganiro cyacu, aho abantu bumvaga ibiturika bakavuga bati se iyo ni FDLR iri gurasana na M23. Gusa amakuru twaje kwakira nuko bari bari mu myitozo ikomeye cyane hano za Rumangabo ndetse na hano tuduce tuhegereye, aho M23 yari yashinze intwaro ngo ziremereye, irimo iratraininga abantu bo kuzikoresha. Ni baba special operation forces ariko bari gutoza. Ariko umva ikintu cyabayeho nuko bateye ibuye bakica inyoni ebyiri. Bitozaga banarasa hehe? Muri Nyiragongo. Kandi Nyiragongo harimo abasirikare benshi ba FDLR bagira ngo nko kuri mu by'ukuri bafite niba ari division sinzi ukuntu nabibonye y'abasirikare. Harimo abasirikare benshi cyane. Abanyago ntibashira aho barasiye. Aha Nyiragongo utagira ngo ni kure y'umujyi wa Goma, utagira ngo ni kure y'umupaka w'u Rwanda. Ntuhabona se? Ni mu burengerazuba bwa Goma. Ntabwo barashiramo na n'ubu. Kuri ubu rero igihari nuko ngo hari buze kuba operation ikomeye cyane yo kubirukana, ari naho Kinshasa yahereye abantu bayo bavuga bati nyamara twisubije ngo Kibumbu ku birometero 20 uvuye Goma, ndetse ngo turimo kwa advancinga twinjira muri uyu mujyi mubi na bwiza. Ntabwo byakora. Barimo kuvuga bati ngo u Rwanda rwohereje abasirikare benshi baturutse muri Goma na Kamanyora ku birometero 12, ngo ariko biranga bibu by'ubusa. Ibi ngibi ni ukubeshya n'uko bivuze, ariko ni byo. Nuri hafi y'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo yitwa Karimamuya. Iki gihugu reka tubwire abantu badukurikira. Reka nzamite mubwira ikintu none bari gukomeza. Hano mu birometero 20 kugira ngo ugere za Goma, aba basirikare cyangwa imirwano yaba yiriwe iri kuhabera, ukaba wabonye bari abasirikare bari ababyeyi bari abamama bizije umunsi mukuru w'abagore, biriwe bari kubyina hariya banezerewe muri stade hajya ni stade d'Unité, biriwe bari kwidagadura banezerewe, n'isaso ryari kuba riri kuvugira hafi aho ngaho. Ibyo bintu birashoboka. Icyabayeho nuko ni imyitozo yabaye, ariko banarasa ku binindiro bya FDLR, ndetse baza no kuba bagira gute bakora akantu. Urumva ko n'umuvugizi yahaguye ndetse n'abandi bagiye batandukanye, ariko ahaguye ntabwo yaguye no munsi, yaguye ku munsi w'ejo, kubera ko ama operation n'ubundi aracyabamo hariya mu ishyamba rwihishwe. Ubu ngubu rero igihari ni ikihe? Igihari nuko kugeza kano kanya uyu wo muri Kinshasa wavuze gutya ntago ari byo cyo twabwira abantu badukurikira, ntago Kibumba yigeze ifatwa rwose. Ubwo yarabihereye ino nkuru akoze yayihereye ku rusaku, ku rusaku kw'imbunda yahoze yumva avuga nibyo yari yumvise. Yego, ngayo nguko rero niyo makuru agezweho kano kanya kugeza magingo aya ngaya. Ibi bya Kibumba ntago ari byo, niko kuri rwose kugeza magingo aya ngaya.
hanyuma atwihute cyane twerekeza n'ubundi hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Reka tugaruke n'ubundi ku munsi w'abagore hano mu mujyi wa Goma. Tayari wizihijwe mu buryo bukomeye cyane, abagore yaba abayisilamu yaba abayikristo yaba abanyeshuri ndabona abakobwa bakiri bato tayari baje kwizihiza uno munsi, imbyino zigiye zitandukanye baserebura, harimo n'ababyina kinyarwanda n'indi mico igiye itandukanye. Ubona ko ni ikintu cyiza, buri wese abe muco we habiki arabigaragaza. Bose ni abanyekongo, bitandukanye no mu minsi yashize. Minsi yashize ntabwo washoboraga kuvuga ikinyarwanda uri mu mujyi wa Goma, tayari wahitaga ujyanwa muri gereza z'Kinshasa cyangwa bakagutwika bakaba banakurya. Abantu batinya kuvuga ikinyarwanda, ntabwo bashobora kuvuga ikinyarwanda. Hari akantu kansekeje ngo mu minsi ishize mu 2023 ifata Goma, abazi ikinyarwanda bavugaga ikinyarwanda, abandi abo bantu baba extremist bari bahari mu minsi ya mbere, bashobora kuba bakumerera nabi bakaguhohotera, tayari bahitaga birukira munsi y'igitanda. Bumvise uvuze ikinyarwanda bahitaga biruka, bavugaga bati uyu ni umwe mu 23 ashobora kunyuzamo urusoro kandi byaheye uri umusivili usanzwe. Ariko ukaba wanabizira nabyo, kuko abo ngabo nabo babaga banakugambanira. Ubwo ndavuga ku ruhande rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, babaga banakugambanira ukazira icyo kinyarwanda nk'uko twe tumaze kubivuga. Abo ngabo mu minsi ya nyuma nta mbaraga bari bagifite ubwo mikimara gufatwa. Hari aho ugera regawe, hari aho abantu baba bagufatanya umujyi ukavuga ngo ugambana nande. Nari amaoperasiyo yose yagiye abamo yo gufata bari abantu bakora leta na Colonel Ngoma yaragakoze. Uribuka y'amaoperasiyo yakoraga bari gusaka abantu bafite intwaro, hariya za Goma hose, aho ngaho za Nyiragongo hose, hariya hose, kugira ngo Goma igire umutekano. Sahizi ngize uramugabe yabigizemo uruhare, buri munsi birirwaga bari gusaka. Ngaho nguko rero mu Rwanda naho uyu munsi wizihijwe, niba ariko twabyita, cyane cyane w'abagore. Uyu munsi kabisa kuri ubu ngubu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yamaze no gusangiza ubutumwa abagore. Hari abantu bajya bavuga ngo Perezida Kagame abagore yabashyize imbere. Urabona ko aba yabazirikanye, ntabwo ari buri kintu cyose apfa kwandika ku rubuga rwe rwa Twitter, ariko urabona ko tayari yatanze ubutumwa. Yavuze ati umunsi mwiza mu by'ukuri mpuzamahanga w'abagore, uyu munsi ndetse na buri munsi tugira gute, twishimira mu by'ukuri uruhare rwanyu ntayegayezwa cyangwa se ntayegayezwa mu iterambere ry'u Rwanda, mu guteza imbere u Rwanda. Ati kutava ku bintu kwanyu, icyo kinyarwanda kirumvikana. Mbese kudacika intege kwanyu, ndetse n'imiyoborere mukomeza kugenda mugaragaza rwose, kugeza kuri ubu ngubu twavuga ko igihugu kibibashimira, ndetse n'iki twavuga ko ni ikintu cy'ingenzi ku iterambere, ni uruhare runini mugira ku iterambere ry'igihugu, kandi mu nguni zose, muri sekiteri zigiye zitandukanye. Ngayo nguko ayo ni amagambo ya Perezida Kagame kuri uyu munsi w'abagore. Tubitse ko mu Rwanda abagore basubijwe ijambo cyangwa se bahawe agaciro, kubera ko bagaragara mu nzego zigiye zitandukanye, ndetse n'uburenganzira bwabo bagiye babuhabwa. Ibintu twavuga ngo ni ibintu byiza cyane, bihabanye na leta yabanjirije iyi ngiyi, cyangwa se n'ahandi hirya no hino ku isi. Wabonaga ko rwose bisi yashize umugore yarakandabizwaga cyane. Twari tuvuye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo tutababwiye yuko umuvandimwe wa Nanga amaze iminsi ari muri gereza z'Kinshasa. Iyi nkuru ivuga yuko uyu mugabo amaze nibura amezi agera kuri 2 afungiranye, yitwa Didier Nanga Irani.
bose bitwa bananga ni izina ry'umuryango. So uyu muvandimwe rero wa Corneille Nangaa uyobora Alliance Fleuve Congo kugeza kuri ubu cyase coordinateur wayo kugeza kuri ubu ngubu amaze iminsi mu by'ukuri afungiye ahitwa ngo ni Isiro, ni mu nzu z'ubutasi. ANR ni ubutasi bwa Congo, izo zamugize gute zamufunze hano muri Putwell. So amakuru agaragaza ko nta kindi kintu mu by'ukuri bagira gute bamushinja kugeza kuri ubu ngubu usibye kuba nyina ari uwo mu muryango w'uyu mugabo. Nicyo cyonyine azira. Uwamufungishe ngo yitwa Jean Bakomito. Izina ko rikanganye. Niwe guverineri wa Putwell, akaba mu by'ukuri ndetse n'uwitwa Jean Pierre Kasongo, urumva akaba ari kuze wa Felix Tshisekedi. And the real governor of this province. Nukuvuga ngo uyu witwa Jean Bakomito niwe ubarwa nka guverineri, ariko mu by'ukuri ayoborerwamo nande n'uyu nguyu witwa Jean Pierre uyu mwene wabo wa Tshisekedi niwe umuyoboreramo, niwe bundi guverineri wa nyawo. So kuri ubu ngubu rero bakaba bagize gute abo mu muryango wa Nangaa tayari benshi bahuguye imishwaro barahunze abo mu muryango we, abandi mu by'ukuri bagira gute arafungwa, abandi mu by'ukuri barimo kujujubya ngo mu buryo bukomeye cyane bashyirwa mu nzu za DMIAP ndetse na ANL, akaba ari inzu z'ubutasi za Ndolo na Makala ni gereza. Barimo kuvuga bati uku kuzengereza abagize umuryango wa Nangaa ntabwo bigira gute ari byo kwihanganira. Umugabo Tshisekedi araza guhura n'ibibazo. Abantu bakeka yuko bari abananga kubabona bari goma baseka, nako bano bagabo banakomeye baze ko umuryango wese babenda kurangiza. Urabona bino bya mpuza bibaye bitararangira biracyateje induru, cyangwa se baravuga bati Tshisekedi amaraso azayishyura bino bya leta na Colonel Bwingoma. None n'uyu mugabo nawe urumva nawe ajemo amaherezo rero y'ibi bintu nuko byabindi ajye gushize no wambura ngo amateka ntizongera kubaho. Nawe uko byumva nyine. Ahubwo se wamenye ko muri Katanga hari umutwe wahavutse se maze iminsi mike urimo urafata n'ibice byinshi. Amakuru yo muri Kongo ntabwo nyaherutse muri Katanga. Katanga rwose niko bimeze. Uyu mutwe ngo watangaje ko ugishaka gukuraho ubutegetsi bwa Kinshasa, ariko amakuru twamaze kwakira nuko umeze nka twirwaneho uri mu yigize AFC n'ubundi, ariko ntabwo biraba official. Uretse ko wenda bari kurwanira kimwe bashobora kuzagira gucya bakihuza, ariko ntabwo biraba official ngo bigaragare ko biciye. Uyu mutwe rwose kugeza kuri ubu ngubu ni umutwe wamaze kugira gute gufata ibice bigiye bitandukanye hano muri Katanga, nk'uko amakuru akomeza kugenda abidusobanurira. Reka nze mu by'ukuri ni witwa ngo ni Force Katangaise de la Libération FKL. Ibintu byahinduye isura mw'abantu. Ariko yandase watangiye no gufata ibice bigiye bitandukanye rwose bya hano muri ibi bice. Hanyuma tugaruke mu Rwanda tubabwire ko mu by'ukuri Madame Jeannette Kagame yagaragaye ne kumwe n'abandi bagore bagiye batandukanye yaba mu nzego zitandukanye bakora siporo rusange mu rwego rwo guserebura uyu munsi w'abagore. Ikindi twavuga ni ikihe? Ni ukwerekeza mu gihugu cya Uganda. haravuga iki? Ndumva nta kindi twahita twerekezayo. Mu gihugu cya Uganda nuko Perezida Museveni tayari amashusho yagiye acicikana agaruka mu gihugu nyuma yuko avuye i Dar es Salaam, avuye i Arusha muri Tanzania, aherutse guhabwa inshingano zo kuyobora EAC asimburanye na Ruto. William Ruto. Gusa yasekeje abantu aravuga ati
mperutse kwakira abagenzi baturutse muri Uganda ndetse na Kenya bavuga ngo ni aba expert mu myigaragambyo. Maze kubacalenjinga kubabaza ibintu bimwe na bimwe babuze ibyo bansubiza, icyo nakoze nta kindi ni uguhamagara perezida wa Kenya nkamubwira nta bagenzi bawe baraha, ndangije mbakubita itike bisubirirayo. Ati mbahitike basubirayo. Ibyo bishatse kuvuga iki? Ntaho ndi kubisobanukirwa. Kuvuga ko ubwo rimwe na rimwe by'abagenzi bakora batagakwiriye kuba babigenza uko babigenza, byo kumva ko igisubizo ari imyigaragambyo imeze kuri nimwe twabonye. Haba harimo ubutumwa bw'umusaza n'inararibonye. Umusaza n'inararibonye uko byagenda kose hari umusanzu yatanze kandi umusanzu uzatanga umusaruro. Hanyuma Tshisekedi breaking news nuko arimo arashaka nanone kuba yarwana no guhindura itegeko nshinga. Ntabwo bizwi niba bizamuhira. Ntabwo bizamuhira. Ntabwo byamuhira. Gutegereza tukareba kugeza kuri ubu ngubu magingo aya ngaya. So reka dusoreze hano rero aya makuru yacu. Mwebwe mudukurikira mukande subscribe, mukore kuri notification, mukande like, hanyuma muduhe n'ibitekerezo bigiye bitandukanye mu by'ukuri. Twebwe ibitekerezo byanyu tubigarukaho 5 kuri 5. Reka mushimire. Urakoze cyane, nanjye reka mushimire.